Kapiteni Haruna nk'umuntu warebaga bagenzi bawe bakina match ya Proline ni match watubwira iki wabibonye ute byagenze bitayisigari yazizi iki mbo icyo navuga nuko match ntago yari mbi cyane ntanubwo yari nziza cyane ariko nkuko narabivuze no mu muri interview zanyu zanyuma buri equipe mu competition nkanga tuba tugomba gutsinda mu rugo so kuba tutarasinze mu rugo navuga ko ari cyo kintu cyadukuyemo muri iyo ugiye gukina hanze igihe cyose ntabwo biba byoroshye ariko ni histoire ibi byarangiye ibyo turiho ubu ngubu twikonsantiye match ejo na championnat nibyo bituri imbere ubushize umutoza wanyu yavuze ko nubwo mutsinda muri match amiko mwatsinze ikipe ya Bugesera mwatsinze AS Muhanga Marine irabatsinda ariko still ntabwo muri ahuza umukino harabura iminsi mike ngo champion itangire birakusurwa ryari ya nibyo turi mu nemo mvuto kora entraînement buri gihe urabona buri ya equipe kugura bakinyi barenga 8 cyangwa 9 ntago ari ibintu byoroshye n'ubwo ni ibintu wahita uvuga ngo wenda 100% abantu barahita bamenyerana n'icyo ariko so far so good ibintu biri kugenda neza ni cyiza buri iyo watsinzwe cyangwa wakoze amakosa biba byiza kuko bituma hari icyo wiga bituma hari n'icyo ukosora akaba ari impamvu navuga mu buryo bwo kumenyerana ntago turamenyerana ijana ku ijana ariko n'ubundi tugomba no kumenyerana kuko nta minsi dufite icyo navuga wenda urebye 60 cyangwa 65 ku ijana ntago dufite ekipe mbi nubwo twatsinzwe ejo bundi n'uburyo bw'abantu kubyumvamo urabizi ko n'abakinnyi ntabwo bagira imitwe imeze kimwe ari nk'umukinnyi uza akaba akamenyera ekipe uwo munsi haruza akamara amezi 2-3 ariko icyiza ni uko turi ekipe kandi tugomba kubikora nk'ekipe n'ubundi tubwire rero kuri Rayon Sport ni Super Coupe igikombe gisumba ibindi mwe hagati yanyu nk'abakinnyi mwaganiriye mute cyane ko kuva igihe mwakinnyi kwa gatandatu n'igihe mugiye gukinira uyu mukino nta mwanya munini mubonye ya icyo natangirira mvugaho ni uko Rayon Sport ni ekipe nkuru ni ekipe ku bwacu nka adversaire wacu turamwubaha ariko icyo navuga ni uko natwe turiteguye nka AS Kigali kandi turifuza gutangira neza urabizi ko ira ni match itangiza championnat ni match buri ekipe yakwifuza kuyitsinda kugira ngo ibashe kwinjira muri championnat ifite morale nkuko mubizi dufite match kuwa gatanu na APR ni umukino ukomeye so bidusaba ko ejo tugomba gutanga ingufu zose kugira ngo ni duhura n'iyo match yo kuwa gatanu ni match z'abitangiza championnat tuzabe dufite morale so ntago match zaba yoroshye ku ruhande ku mpande zombi ariko twe nk'abakinnyi n'ubundi turi ready yo gukora akazi muri journée 3 zibanza mufitemo imikino umuntu yavuga ko ikomeye Bugesera APR Football Club niba nibeshye na Rayon Sport irimo hari iyi fixtures muraza kwijera gute bo ntago byoroshye buriya nta matches zoroha ariko ikingenzi ni ukwipanga no kumenya nyine ko izo matches zihari natwe nk'abakinnyi na staff na komite tukabishyira ku mutima kuko n'ubundi niko kazi kacu ntabwo zizaba zitworoheye izo match ko ni na match zikomeye tuzaba dufite urabizi utangira shampiyona ntabwo biba byoroshye ariko n'ubundi tugomba kubitangira kandi tugomba gukina so ikipe ya Rayon Sport wayikozemo mbere yo kujya muri APR ni ikipe watangiriyemo no kugira ibihe byiza uhita uzamuka ugiye kongera guhura n'ikipe wahozemo bikwibutsa iki ya niyo mpamvu natangiye mvuga ikipe Rayon Sport ni ikipe nkuru urumva ko kubera ko ndayizi ni nta nubwo ari n'ibyibanga ni ma ekipe abiri cyangwa atatu dufite amakuru muri mu gihugu cyacu ariko njye w'icyo navuga ni uko buri imikino ntago isa urumva twe turabubaha ariko nta nubwo tububaha bivuga ko twabatinya ariko icyo navuga ni uko ni match zabitoroshye kandi ku bwanjye ni ibintu maze kumenyera guhura na ma ekipe yanjye ni ibintu maze kubamo cyane haru tubwire ku mavubi gato niki cyahindutse mu mavubi mu minsi mikeya ukurikije rezeta z'iminsi zishize nta rezilita mubonye mu minsi mikeya niki cyahindutse muri vestiaire y'amavubi mbo nta kintu gikomeye cyane cyahindutse muri vestiaire y'amavubi nuko buriya nibyo navuze buri mwaka uba ufite ibyawo so uyu mwaka twaricaye n'ubundi indi myaka twaricaraga ariko uyu mwaka twaricaye tukumva yuko hari icyo tugomba guhindura naranabivuze umwaka wacu uyu nguyu kuko dufite byinshi twahinduye wenda bitari ngombwa ko mvuga buriya ni amabanga yacu akaba ariyo mpamvu navuga yuko ibintu bizagenda neza ni uburyo bwo kugira pasiyanse gusa ku byangombwa ku kipe y'igihugu
nizagaruka byaramaze gutungana ubutayari gukira nubundi ni nkaho 80% kwijana nabivuze byatunganye ko haraga papuro kamwe kari gasigaye FIFA yaradusubije niki ariko ndakeka mu minsi mikeya ndaba nemerewe gukina.